Yesu ashimwe bene data dusuje n'abaza dukurikira kuri Kwizera Yesu TV tubasabiye imigisha eva ku Mana tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana umwanya mutoya kandi tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza cyane cyane uyu munsi Imana yambaye ijambo ntekereza ko rifashe abakristo benshi ni ijambo kandi n'abatakiri bashobora kumva ariko cyane abakristo ni ijambo rigiye kubafasha cyane cyane umutwe w'amagambo w'ijambo ry'Imana ry'uyu munsi nyobowe n'Imana nawise ngo gucogozwa n'urugendo mu butayu gucogozwa n'urugendo mu butayu ni ijambo rikomeye cyane kuko byombi murabyumva ubutayu icyo bivuga urugendo icyo bivuga no gucogozwa n'ikintu icyo bivuga akenshi iyo dusomye ijambo ry'Imana hari igihe umuntu ahita acira iteka ku Israeli ukavuga ati ariko kuki batashoboye kwihangana ngo bashikame baneshe kuko ntabwo dushima ibyo bakoze byose ariko uyu munsi tugiye gusa nk'abagerageza kubumva ariko nanone dufata ingamba zo gutagwa umutego baguyemo ariko nanone zo kugeza kumva uburemere bw'ikibazo bari bafite aya magambo rero turayasoma mu gitabo cyo kubara ibice 21 reka nsome imirongo nk'itatu gusa ariko aho nshaka kuvuga ni ahantu hariya nyine hari umutwe w'ijambo duhere ku murongo wa kane haravuga ngo bahaguruka ku musozi wa Hori baca mu nzira ijya ku nyanja itukura ngo bakikire igihugu cya Edomu imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo aho niho nza kwigisha none abakurikira bakavuga ngo abantu bavuga Imana na Mose nabi bati mwadukuriye iki mu Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu ko ari nta mitsima tuhaboneye akaba ari nta mazi kandi tubihiwe n'iyi mitsima mibi ngo Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusabwe butwika zirabarya abantu benshi bo mu Israeli barapfa aya ni amagambo tugiye kuvugaho ariko cyane ndibanda hariya havuga ngo imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo aya magambo nayasomye nsanga nkwiye kugira icyo nyavugaho kuko abantu benshi baracogojwe cyane n'urugendo abakristo benshi baracogojwe cyane n'urugendo ntabwo navuga ngo bafite ubushake bwo gucogora mu rugendo gusa ntabwo navuga ngo ntibakunda Imana ntabwo navuga ngo ntibashaka kujya i Kanani cyangwa ntibashaka kujya mu ijuru ariko aha ngaha turi kubona ko harimo ubusobanuro bukomeye bwerekana ko hari icyacogoje abisirayeli kiriya gihe hari impamvu bacogoye bacogojwe n'urugendo kuko rwari rumeze urugendo rwo mu butayu bari bamaze kwambuka inyanja itukura rwose bageze mu butayu ndetse batangiye kugenda mu butayu ariko bagera ahantu bacogojwe cyane n'urugendo bacogojwe cyane n'urugendo tugiye kuruvuga kuri uru rugendo urugendo rwari urugendo rutoroshye bahagurutse ku musozi wa Hori twabisomye baca mu nzira ijya ku nyanja itukura hanyuma bakikira igihugu cya Edomu mu gukikira igihugu cya Edomu ngo bacika intege cyangwa se bacogozwa cyane n'urwo rugendo urwo rugendo byagenze bite rero kwambukiranya igihugu cya Mowabu n'ibishanga bya Edomu hari hafunze umwami waho yari yanze ko batambuka ibyo twabisomye ubushize twabisomye twigishije ijambo ry'Imana
ushobora kubona mu kubara ibice 20 mirongo 20 kugeza 21 kapitel nasoma nisha mirongo 18 umwami wa Edomu aramusubiza ati ntuzanyira mu gihugu cyanjye ntagusanganiza inkota. Abisirayeli baramubwira bati tuzaca mu nzira nini kandi twere n'amatungo yacu, nitunywa amazi yawe tuzakwishyura icyo uzacira, reka tuhace n'amaguru gusa nta kindi tuzakora. Ngo arabahakanira ati ntimuzahanyure. Abedomu babashingira urugerero rw'ingabo nyinshi n'amaboko menshi, nuko Abedomu banga gucisha Abisirayeli mu gihugu cyabo. Nicyo cyatumye Abisirayeli bahindukira bakareka. Urumva ko babujijwe amahirwe yo kwambukiranya ngo bigendere, bagomba kuzenguruka. Ubwo mu kuzenguruka icyo gihugu byatumye bamanuka none basubira mu majyepfo yacyo, banyura ahantu hari imisozi mibi cyane iteye ubwoba, borongera bakati ibumoso, hanyuma borongera bazamuka mu majyaruguru bajya Mowabu. Ibyo bintu bifata iminsi, bifata iminsi. Byabaye ko baca mu bibaya, baca no mu misozi, banyura ahantu hari imicanga, banyura ahantu hari ibitaka, mbese ahantu hari imicanga imeze nabi myinshi, bagira n'ahandi hantu hameze nk'hari ibiti bigufi cyane, ariko niho hakajya haza n'umuyaga mwinshi ubahuha mu butayu. Mujye mwumva abantu, ubutayu ducamo. Ariko nibajije madabana mana kuki Imana igitugerageza, ariko tujye tumenya ubwenge, naho tuva n'amakamba nyine. Ubundi Imana ibacisha ahantu heza, ntabwo ari kugira ibibazo nk'ibyo bahuye nabyo hariya. Imana iza kubaha amazi bataragira inyota, ntabwo ari kwivovota. Hari ibintu Imana yari kubaha, bakagenda nk'ugenda kuri kaburimbo bakagerekana nani rwose, nta bativovose, badatutse Imana na Mose, bakagenda rwose bemye bakinjira Kanani. Kandi Imana yashobora no kubwira abanzi cyangwa se gukora ku byo abanzi babo bibwiriza, bajya bava mu nzira abandi bagatambuka badefira bagenda. Ariko Imana igereka ukanyura mu mucanga mwinshi, ugenda ikirenge ki umucanga ugera munsi y'amavi, Imana ijya ikureka ugasanga abantu baguteze, baguteze rwose, bati ntutabu. Mumaze kumva uyu mwami ati ntabwo muri buce mu gihugu cyanjye rwose. Mbese ubukana yabivuganye, ubukana uriya mwami yabivuganye bwabateye ubwoba, ku buryo bavuze bati mva dukurikije uko ntabivuze muze dukikire iki gihugu rwose. Twe guhinguranya igihugu cye aratumara, kuko umwami heza azana ingabo arunda aho ngaho nyinshi cyane. Yewe baravuze ati uko uyu mwami yiteguye uko tubibona, muze twarwanye nyinshi, muze tuzenguruke. Bazazenguruka burya Imana yemera kuzenguruka. Ubwo mu kuzenguruka niho bahuye n'ibibazo byose. Iyo Imana iza kuborohereza bakambukiranya aho ngaho bakagenda, hari ibibazo bibatari kugwamo aho ngaho, kuko nk'uko twabibonye kandi nyine mu kuzenguruka aho ngaho banyuze ahantu hagoranye, muri iyo micanga, muri ibyo bibaya, hakaza umuyaga uteye ubwoba ugahuha, banashonje n'inyota izamo. Noneho hari igihe tuseka aba bantu, ariko bahuye n'ibintu bitoroshye, bahuye n'urugendo rukomeye. Kandi ibindi kubabwira nawe mu buryo bw'umwuka nanjye tubicamo, niyo ubutayu ni iki? Ntabwo ushobora kuva mu Egiputa ngo witure Kanani, ugomba guca mu butayu byazi bifuza. Ntabwo ushobora kujya mu ijuru utanyuze mu bigeragezo. Urugendo rw'Abisirayeli rurarushushanya urwacu nk'abakirisitu. Ntabwo ushobora kujya mu ijuru nk'ugenda kuri kaburimbo. Uzasanga abamo babo bateze, uzasanga umucanga aho ugomba kunyura byanze bikunze,
uzasanga ahagomba kubona inzira mu buryo bworoheje hafunze uzenguruke uzagira inyota kubera no kunanirwa kugenda unanirwa kuko urumva ntabwo bari gucumbika ahantu numva ko ari ukugenda tu kugenda gusa abantu bahuye n'akaga ngo bananizwa n'urugendo Bibiliya ubwo bivuga gutya ntabwo Bibiliya irimo kubashyiraho icyaha urebye bananijwe n'urugendo ku rwa rumeze bahuye n'inzitizi nyinshi ku buryo bacitse intege mu mitima yabo ntabwo ari ubushake bwabo kumva ko mbese kurindwa kwabo ntabwo ari ibintu bahamagaye umubiri w'uyunanirwa n'umutima w'uyunanirwa mu mitima yabo bumvise bananiwe bumva bari gucunguzwa bumva bacogujwe n'urugendo uko rumeze abana bananiwe ababyeyi abasaza n'abasore nabo bwabo batangiye gucika intege nyine ku buryo busabwe bw'umubiri nyine abantu mbese urugendo rwabo ari rugendo ibyo rero bibaye ni naho havutse n'ibibazo bikomeye ngo hazamo n'umuyaga uteye ubwoba hariho umuyaga hariya ku nkengero z'ikigobe hari umuyaga uteye ubwoba uri mu mucanga umuyaga uvanze n'umucanga noneho noneho si umuyaga gusa ahubwo ukumva umucanga kwikubisa mu maso rwose ugahungura kandi ugomba gukomeza ukanagenda kandi n'inyota noneho yaje banashonje no kunanirwa mbese urumva urugendo umukristo uri kunyumva ufite urugendo nange mfite urugendo turi kugenda nubwo mbona mpagaze hano ariko ubundi kugenda nubwo uri kundeba hano kuri Kwizera Yesu TV cyangwa se hano mu rusengero uri kugenda umukristo wese uri kugenda turi kujya i Kanani turi kujya mu ijuru ariko turi guca mu butayu ubutayu bwawe aho ugeze uyu munsi sinzi ubutayu bwawe ari ubuhe ariko aho ugeze ugenda ushobora kugira ibintu bikunaniza mu rugendo ushobora kugira ibintu bituma wumva uri gucika intege ariko uyu munsi nkuzaniye ijambo ryo gukomera umutego baguyemo aba ngaba niwo ushaka kutwirinda batutse imana batukana Mose baravuga bati mwatuvaniye kimwe gibuta n'imitsima iyi mitsima ngo imitsima ni mibi ubona basanga nyine barya mana bumvira byoshye ariko kubera urugendo bageze aho bumva imitsima yabaye mibi bumvira bishye kugeraho birirwa na mana ukumva abandi nabishye imana zitanga ibyo bibishye aho iriya mana waye mabonye ndye none iriya mana yari iryoshye mana itanzwe n'imana imana ivuye mu ijuru itatetswe n'abakozi bashyiremo amavuta yenda menshi n'umunyu udapimye iriya mana yari iryoshye ariko kubera urugendo bumva birabishye babwira imana na Mose ngo imitsima irabishye imitsima yange iratubihiye imana itumuvuze gutyo sinkwerekeye rero sasa imitsima nabahaye irabishye irabishye ngo ibateze inzoka imana ibateze inzoka ibateze inzoka kuva inzoka yaje kujwinze hano utaza hivuye ubwo nyine paf ukabura apfuye undi ukubona kuvuyamo imudomye nko mu rubavu bati nawe namuru bakabona nabikubize hasi ngo hapfa abantu benshi cyane benshi cyane noneho abantu bataka bati Mose twakosheje takamba turapfuye turashize ndabona maze uvuga ko banga ntasigaye bangahise gira vubwira imana nibura haruko kabanga basigaye nibura basi Mose yatirirwa akabwira imana ati abantu barashize abantu barashize tabara niba ukuntu bigenza uw'inzoka irumye wese pa yikubita hasi agapfa uw'inzoka irumye wese inzoka ziza kandi ngo zifite ubumara ngo butwika inzoka ikakurya mbere yuko napfa ukumva ahe kujwa inzara umuntu uragutwitse abantu barapfa inzu ziravuga aho ngaho ku buryo Mose yirukanse ati ibintu birakomeye ati uwiteka gira icyo wakora rwose abantu barashize abantu bampaye umuzani barashize umunsi nzagezaho iki Kanani nubwo nawe atanageze abantu barapfuye barashize aho imana itukwe ku byose babonye nyine ko bakosheje bamaze gupfa nyine ngo bapfuye nta kundi ngo gira vuba ucure inzoka vuba vuba
Tiba kimana bwe tigiravuga ko ndikubona bashize. Inzoka zakomeje. Giravuje inzoka hanyuma bimanire ku giti hanyuma umuntu ubasha kureba kuri inzoka wese. Ntacyo ari bubi. Kamina. Munse giravuga vuba. Inzoka izamuka. Ayishyira ku giti. Abantu bose bakaba batumira nyine kuri ya nzoka. Inzoka zikomeza kuba rya ariko ntacyo byatangaga kibi ku bantu. Ikagurya kuko yakure utumira inzoka yamanitswe na Mose. Ntugire icyuho. Abantu batumira inzoka bagenda bakira gutyo. Nazo ntegeza abantu ese buriya hari umuntu wanze kureba kuri iriya nzoka imanitse. Abantu bajya bapinga, hari abantu bapinga. Batako Mose wowe ibintu wa musaza twakubwiye ko nta buyobozi bwawe turebe inzoka ku giti urumva icyo gitegeza byanga abavuze batari ko turebe yuko ku cyangwa tumusuzugura uyu muntu umuntu wese utarebye kuri iyo nzoka yarapfuye kuko inzoka zakomeje kuba rya kandi zaryaga nta gutoranya nta ku umuto umukuru umusaza umukecuru umwana umusore zicwinda ahantu hose ariko abatumiriye kuri iyo nzoka yamenyeza ku giti ntacyo babaye niba wapinze bira ntago usobanura ahantu ngo yatinze cyane niba wapinze ntareba iyo nzoka indi kamurya yaheta agapfa hakaba hari n'isomo ry'uko dukwiye gutumira Yesu hehe amina umusaraba umuntu wese utumiriye Yesu umusaraba akamwizera nk'umwami n'umukiza nubwo Satani yadutije ibyago Adamu agakosa ibyaha icyaha kikaza mu isi ibyaha bita agaciro iki gihe yutumbire Yesu kumusaba kamiza nk'ame n'umukiza ibyaha bitagaciro nubwo bihari bitagaciro inzoka zakugiye kubyi abana bigatagaciro kubera ko batumbiriye ku nzoka imanitse ku giti nako ibyo yutumbire Yesu kumusaraba ibyaha byacu bitagaciro kwera bihaniwe yarabyishiye yishiye ibi byose n'ibigeragezo n'intambara zose zicika intege zicika intege hano ngo bacibe intege kwera urugendo bacibwa intege n'urugendo rugoye barimo ariko utumire Yesu ku musaraba aho kugira ngo wucike intege ahubwo ibibazo nibyo bicika intege yego ibigeragezo bicika intege kuko Yesu yavuze ngo munyikoreze imitwaro yanyu yose ko nita kuri mwe iyo Yesu mwikoreje umutwaro wawe nubwo cyaba igitwaro kinini cyane wowe wumva worohewe yego kuko Yesu niwe uwufata Yesu afite umutwaro wawe ibiro byose bikajya kuri Yesu abantu bakureba ko batase ko tuzi ko afite ikibazo gikomeye cyane kandi tukaba tubona akomeye urakomeye nyine kuko Yesu niwe wikoreye ufata umutwaro wawe uwuhe Yesu wowe uruhuke ngo muze abarushya n'abaremerewe muze musange ndabaruhura kuko kunkora bitabijije n'umutwaro wanjye utaremereye mpamvu utaremereye si uko udafite ibiro byinshi ahubwo ni uko ari Yesu ubifata muhe Yesu ibyanyu rero icyavuye muri ibi bintu abisere baguye mu ikosa rikomeye ryo kwivovota no gutuka Imana no gutuka Mose icyo niyo nshaka ko twirinda uyu munsi rero nk'abakirisito iri jambo icyo rituzaniye ni ukwirinda kwivovota ku Mana no kwivumbura ku Mana kubera urugendo ruturuhije nibyo kuko urugendo ntabwo rworoshye ariko wikwivovota kuko kwivovota niko kwatumye Imana ihana ubu bwoko ikomeza no kubazengurutsa mu butayu kubera kwivovotera Imana kwivovotera Imana kiriya gihe cyabyariye ubwoko bw'Imana ibihano bitandukanye birimo no gutinda mu butayu kuzenguruka aho bavuye bahaguruka bagenda baragiye bazenguruka niho bagiye kugaruka noneho bageze aho ngaho n'Imana noneho basi mukomeze mugende nubwo hari igihe cyabaye mfabusa kinini cyane nubwo gukora urugendo wagomba kujya aho ujya ukazenguruka uvuye nta mpagaze ugacingiye hose ushaka wibwira ko urimo kugenda ujya kuri umukobwa ugeze ahandi watangiriye ubwo rero bahageze niba navuze turi noneho ngaho anava maje ngaho mugende noneho byose mumaze gusobanukirwa mumaze kumva baranijwe n'urugendo barivovota Imana ibateza inzoka zirabarye kubera kwivovota uyu munsi isomo tubona muri iri jambo ni iryo kutivovota nubwo urugendo rukomeye harimo umuyaga harimo umucanga harimo abantu bitambitse imbere bakubuza gukomeza
hari abakubangamiye mu gukizwa kwawe, hari abaguca intege mu gukizwa kwawe, oya ntutambuka rwose, ntabwo utambuka, ntabwo dushaka gukomeza urugendo, ntabwo dushaka gukomeza gukizwa, oya bivemo, yenda bagufiteho n'ijambo, bakavuga bati ntabwo dushaka gukomeza gusenga, bivemo ibyo bintu ngiye gutegeka, ntabwo ushaka gutambuka, sinshaka gukomeza kujya mu bintu by'Imana, sinshaka gukomeza, abantu bakitambika, umuyaga ugahuha nawo, umucanga ukakubita mu maso, urumva izuba, gusonza, inyota, ibyo bintu byose, umuyaga, ibyo bintu byose bimeze gutyo, bishobora kuba bihari koko ariko wikwivovota, ahubwo byose bikoreze nde, bikoreze Umwami Yesu. Biruta Umwami Yesu, kuko urugendo ndabona rukomeye, ariko niwe mpaye umutwaro wanjye uwufate. Yesu niwe udusezeranya ko nitumwikoreza imitwaro yacu ngo niwe wita kuri twe azayifata. Yesu muhe ibyabo rero, aho kuganya bihe Yesu, bibwire Yesu. Aho kwitotomba witotombera Imana, bibwire Yesu. Aho gucika intege no gutakira abantu batanakumva, bibwire Yesu. Aho gufata icyemezo cyo kwivumbura ku Mana, bibwire Yesu. Bwira Yesu ibyawe, mwereka ibyawe, mwereka urugendo, nibyo koko rurakomeye. Natangiye mbabwirana urugendo, iyo tubisoma twihuta, usanga ari ibintu wenda tutumva neza tugaseka bariya abantu. Bari bafite urugendo rukomeye cyane, rugoye, ariko ntibamenye uburyo barwitwaramo imbere y'Imana. Tugiye gusenga Imana. Sinzi aho ugeze mu rugendo ujya i Kanani yo mu ijuru. Sinzi aho ugeze ujya mu ijuru. Sinzi ubutayu ugezemo uko bwitwa, ko ari ubutayu butandukanye hariya bagendaga bacamo. Sinzi ubutayu bwawe uyu munsi ari ubuhe, ariko ubutayu waba ugezemo ubwo aribwo bwose uyu munsi, igisubizo ni Yesu. Amina. Bibwire Yesu. Ibikuruhije bibwire Yesu. Ntabwo Yesu ariwe kuri kugenda ahantu hagoye. Ntabwo Yesu ariwe kuri kuzamuka imisozi ihanamye imeze nabi. Ntabwo Yesu ariwe yuko imuyaga uri kuguhuha kandi ufite imbaraga nyinshi. Ntabwo Yesu ariwe umuyaga urimo kuza none ufite n'umucanga ikagukubitaho byose bikakwituraho. Ntabwo Yesu abiyobewe, ariko byereke Yesu, umwereke urugendo rwawe, umwereke ko kuko Pawulo yavuze ngo nshobora byose na Kristo umpa imbaraga. Reka tubwire Yesu adushoboze, reka tubwire Yesu afite imitwaro yacu, reka tubwire Yesu adufashe mu rugendo, azatugeza i Kanani byanze bikunze kuko arabishoboye. Mwami Yesu, tugushimiye iri jambo. Ni wowe washoboje ubwoko bwawe kugira i Kanani. Banyuze mu bikomeye, banyuze mu butayu, bahuye n'imiyaga myinshi, bahuye no gusonza, bahuye n'inyota, bahuye n'abami b'ibihugu babatangira bakababuza kugenda, bahuye n'ibintu bikomeye byinshi, bagiye bakosa hato na hato bakanahanwa. Ariko Mwami Yesu, wasohoje isezerano ryawe kuko bageze i Kanani, baje kugerayo, hari abapfuye ariko abandi bagezeyo. Mwami Yesu, turi mu rugendo tujya mu ijuru, natwe birakomeye, turi kunyura mu bintu bikomeye, turi kunyura mu butayu bukakaye, turi kunyura mu micanga myinshi, tuguhura n'umuyaga tutazi aho uvuye mwinshi, urimo n'umucanga, turi guhura n'abanzi batubangamira mu rugendo batubuza kugenda, turi guhura n'ibinyabubasha bitubangamira mu gukizwa kwacu, turi guhura n'ibintu bitugoye mu rugendo tujya mu ijuru, ariko Yesu turagufite. Yesu, tukwikoreje ibyacu byose rero, tukwereza urugendo, aho tugeze tugenda Mwami, buri wese aho ageze, ntabwo ahuje n'undi byanze bikunze, ariko iki cyo nuko uzi buri wese aho ageze agenda, ajya mu ijuru. Mweretse buri wese wumva ijambo ryawe, ubutayu agezemo sinzi ari ubuhe, sinzi bwitwa ngo iki, ariko ubutayu bwose ubu burimo kugira ngo ufashe abantu bawe, kugira ngo uzabageze mu ijuru. Ntakambiye ubwoko bwawe rero Mwami Yesu, ngaba ndabakweretse, buri wese umwiteho kandi umushoboze mu rugendo, mu izina rya Yesu. Amen.